Sali sali, je m'appelle Vida, ini Rwanda Magazine, hano turi ni Nyanza, ni ku gicumbi cy'umuco, ni imyaka 125 hizihizwa umujyi wa Nyanza umaze ubayeho. By'umwihariko ni ekipe ya Rayon Sport yashingiwe ishingwa mu 1965 gusa iza kubona ubuzima gatozi 1968. Abakunzi ba Rayon Sport benshi bakunda kuyibona ku mipira ya Rayon Sport handitseho 1968. Ni ubuzima gatozi yahawe muri uwo mwaka. Abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bitabiriye abanyenyanza benshi na abakunzi ba Rayon Sport, abafana ba Rayon Sport baturutse impande n'impande baje kureba ikipe yabo ndetse no kwizihiza imyaka umujyi yashingiwemo imaze irimo. Rayon Sport 2013 yatwaye igikombe cya shampiyona igitwarira hano i Nyanza n'ubundi mu rugo, gusa yaje kucyerekana ku itariki ya mbere z'ukwa gatandatu 2013 n'ubundi nk'uko nari maze kubikubwira. Nibwo ikipe ya Rayon Sport yaje kwereka abakunzi bayo igikombe. Ni ikipe ya Rayon Sport idaherutse igikombe, gusa abakunzi bayo n'ubundi ntabwo bayivaho, bavuze ko badashobora kuyivaho. Niyo mpamvu mu kanya gato turi buze kwegera abakunzi ba Rayon Sport bakaduha imbamutima zabo uko bameze n'uko ibintu byose bimeze. Ku munsi w'ejo rero ni urugendo rumaze iminsi, ni igikorwa kimaze iminsi gitegurwa, gusa kuri uyu munsi nibwo kiri buze kwizihizwa kinasozwa, haza kubamo umukino w'ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya Mukura Victory Sport yo mu karere ka Huye. Ku munsi w'ejo rero ibigabiro by'umwami Yuhi wa gatanu Musinga aho umurwa wa Nyanza washingiwe mu 1899 nk'uko nabikubwiye, nibwo ejo bagiye gusura ndetse bajyana n'umuyobozi w'akarere ka Nyanza Erasme Nazinda. Basuye urukiko rw'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa, ubu hari ikigo gitanga amakuru y'ubukerarugendo mu karere ka Nyanza aricyo Nyanza Information Center. Aha niho hari stand ya Rayon Sport, abahasuye basobanura amateka ya Rayon Sport n'aho ihurira n'akarere ka Nyanza. Ikaragiro rya Nyanza, Nyanza Milk Industry, ryashinzwe n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa mu 1937. Ingoro ndangamurage yo kwigiraho iri ku Rwesero nayo barayisuye. Ahandi hantu basuye ku munsi w'ejo ni ku musezero w'imwima, aho hatabarijwe umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa Kigeli wa gatanu Ndahindurwa n'umwamikazi Rosalia Gicanda. Ni ikipe rero ya Rayon Sport yaje kwifatanya n'akarere ka Nyanza ariho yashingiwe kwizihiza imyaka 125 imaze. Ni igikundiro ku ivuko Rwanda Magazine turababereye, tujye kuvugisha abantu bagiye batandukanye, abaturage bo mu karere ka Nyanza, abakunzi ba Rayon Sport muri rusange. Mwebwe nimuze gucikwa, nimuze kujya kure. Hano turi ni i Nyanza ku gicumbi cy'umuco, ni imyaka 125 umujyi wa Nyanza umaze ubayeho. Turi kumwe n'abakunzi ba Rayon Sport, by'umwihariko niho ekipe ya Rayon Sport yashingiwe akaba ari mu rugo. Abakunzi ba Rayon Sport baje kwizihiza imyaka 125 aho ku isaha y'isaa 9 bafite umukino n'ikipe ya Mukura yo mu karere ka Huye. Abakunzi ba Rayon Sport mwaje kwizihiza ino myaka 125, murumva bumeze gute? Muri makeya natangira mbibwira. Yewe nitwa Fatuma guturuka i Muhanga, nkaba nzwi ku izina rya mama Rayon Sport. Mu by'ukuri ibi bintu ni ibintu bishimishije kuba Rayon Sport yaje kwizihiza imyaka 125. Yego. Kuba iki gikorwa kigiye kuba cyangwa se kuba cyarateguwe ni ikigaragaza ko Rayon Sport ihari. Rayon Sport nubwo tumaze iminsi mu bihe bibi, yego, nta gikombe cya shampiyona duheruka, habayeho guhinduka k'ubuyobozi, yemwe ndetse bigenda nabi, nta nubwo byigeze binagenda neza kugeza n'ubwo shampiyona itangiye nta mukino turatsinda. Tumaze kunganya inshuro ebyiri, bamwe batangira kwivovota, batangira gusakuza, batireyo nayo, abandi bati Rayon Sport irasenyutse. Ariko ndagira ngo mbwire umukunzi wa Rayon Sport wese aho ari wumva uyikunda uyifite ku mutima ko Rayon Sport ihari, nta hantu namwe izajya. Nkatwe abakunzi bayo tugomba kuyiba inyuma, haba mu bibi haba mu byiza, ibyo yageramo byose tukayiba hafi. Ni imyaka 56 Rayon Sport imaze ibonye ubuzima gatozi, ubona ari iki Rayon Sport imariye akarere ka Nyanza?
ni ukuvuga ngo ikintu Rayon Sports imariye akarere ka Nyanza urabona equipe ni umuryango munini kandi ushimisha abantu kandi ufasha n'abantu ni ukuvuga ngo rero kuba Nyanza yitwa byonyine ko ariyo ifite Rayon Sports mu biganza ikaba ifite Rayon Sports mu biganza yego ni ukuvuga ngo icyo ngicyo byonyine na karere ubwabo birabashimisha bigashimisha n'abaturage ubu ngubu urabibona reba abantu bari hano mu kanya stade ho ndibwira yuko stade urabona ko yamaze no kuzura ni ikigaragaza rero yuko ikipe bayikunze kandi bayifite ari yabo waje turuka muri fan club yewe ndo mujisikara moro aba ndumufana ndumukunzi ndumufana njye ikipe yanjye ndayikunda pe ariko tutitaye ku magambo avugwa ku ruhande uza avuga ngo ikipe irasenyutse batuci intege ntabwo twe tuzacika intege kuko ikipe idahagaze neza ahubwo twebwe tuzaza tuyitera ingabo mu bitugu tuyifashe tuyereke ko turi kumwe habe mu bibi habe mu byiza wifuza kudusenyaho ntabwo azatubona abasaza bacu niho dukeneye tukongera tukagira ibyishimo twahoranye tukongera tukabisubirana rwose tukongera tugasubira mu matsinda tukava i Kanombe duherekeje ikipe nko mu bihe byashize twanyuzemo twifuza ko twakongera kugarura ishimwe mu mutima ubu turababaye turabizi ariko hari igihe kigiye kugera tukishima ntabwo tuzahora tubabaye twebwe turifuza kubona Rayon Sports yongeye kuba Rayon yacu twifuza na n'ubu turayishaka waje uturuka he naje nuka mu karere ka Nyanza umurenge wa Kigoma ye ni naho ntuye ariko Rayon yacu abifuza bavuga ngo Rayon yacu yasenyutse ntabwo ibyo bihari Rayon yacu iracyaha reba nk'abantu yateranyirije aho ngaho uko bangana ubu bose baje kureba Rayo ntabwo ikipe yacu rwose irahari nta kibazo na kimwe ifite amatsinda tuzayasubiramo nubwo bavuga ngo turi mu bihe bibi ntabwo turi mu bihe bibi kuko nta mukino n'umwe turatsinda twakinye ibiri turayinganya kandi shampiyona nibwo igitangira iracyari ndende ntari irarenga muzi ko hari n'igihe twapanguye amanota 18 dutwara igikombe ubwo rero kuvuga ngo ikipe yacu yarasenyutse abo barabeshya ahubwo bayitege abanyanyanza muraza muri nk'abangahe cyangwa nka fan club z'ibinyanza mwabiteguye gute kuza kuri uyu munsi yewa yariteguye yose baraza bose nta n'umwe uri bwasigare umukunzi wa Rayon Sports wese muramubona ahangaha ahubwo sinzi ko mubona naho mubicaza mama Rayo dusoza ni Rayon Sports n'ubundi ije gukina n'ikipe ya Mukura ni umukino wa gishuti munizizi imyaka 125 umujyi wa Nyanza umaze ubayeho ku mukino uri bubi urabona ufite iyihe shusho kuri wowe uyu ni ukuvuga ngo uno mukino ugiye kutwereka ese ni ibiki umutoza yaba yarahinduye bo tugiye kureba nimba twaranganyije imikino ibiri turebe yuko koko umutoza n'abakinnyi be baba barisubiyeho baragarutse mu mukino ku buryo iyi match niteguye kuyitsinda ibitego bibiri ku busa we nawe urabona ko ari ibitego bibiri ye ahubwo ni bitatu ntabwo ari bibiri urabona rero nidukina umukino wa gicuti na Andarisi batsinze ibitego 10 murabizi ikipe yacu irakomeye nta hantu yari yajya wowe urabyumva ngiye uko mbyumva njye ndumva ko ikipe ihari kandi iri gukora igomba kuza kandi ikagaragara ko iri mu kibuga ntabyo kuvuga ngo ije gukina mace mikare oya mace zose zirasa ni gishuti ni mace y'amanota zose zirasa twebwe icyo twifuza twebwe niyo yaba ari mu myitozo twebwe bashyize iyo bafashe umupira ukajya mu izamu twibyishimo byacu bigenda byiyongera abantu bacu bagenda bagaruka kandi barahari nuko bo baba bacejetse nabo bari kwitekereza ariko twe turahari mace turayiteguye kandi iraba neza ngo rero ntabwo ntabwo twava kuri Rayon Sports kubera ko ituba mu maraso ni ukuvuga ngo ikibazo dufite hari ubuyobozi bwahindutse uhindutse komite iba nk'aho icitsemo kabiri mu bayobozi bigeze kujya bayobora Rayon Sports twifuzaga ko bari abantu ba Rayon Sports bakagombye kwegera Jean Fidèle noneho kuko bo bazi iby'imipira ni ukuvuga ngo uriya mugabo turabyemera ni umuyobozi mwiza mwateguye gute kwakira ikipe ya Rayon Sports kuri Rayon Sports ndayakira nk'umujeni kabisa kuko Rayon Sports ni nziza cyane ni ikipe ibereye igihugu n'abanyarwanda bose Jean Fidèle rero
nka perezida w'ikipe ya Rayon Sports kintu navuga Jean Fidèle ntako atagira. Jean Fidèle yakuye Rayon Sports mu bintu yari ifite by'ibibazo, mbese biragabanuka, umukino ugenda neza, igura abakinnyi, cyakora urabona ko hari umwanya iri kugenda itakaza ariko ishobora kwisubira. Ariko Jean Fidèle ni ukuri ntako atagira. Rayon Sports nawe ngo ntago uteze kuyivaho. Oye ntago nayireka nibishoboka. Ntago nayivaho kuko Rayon Sports ari papa ari mama bose bafanaga Rayon Sports. Rayon Sports ari Nyanza niki bibafasha niki bya niwe musaruro. Icya mbere Nyanza ni yacu, akarere ni akacu, Rayon Sports ni yacu. Kugira ngo tuzayiveho twarekana ubuzima bwose, ariko Rayon Sports izaba iya mbere ibi ya nyuma twe tuzayigumaho. Rayon Sports ni yacu n'abana twabise bagikundiro n'abacu. Imbere Rayon Sports ntitera imbere, ahubwo icyiza dusaba twebwe Jean Fidèle nakoresha uburyo uko byagenda kose barimo baragura abakinnyi, ariko rimwe na rimwe bakanabagura batanabazi, bakaza badashoboye, bakaza ubwa reba ese n'ukuntu byagenze, sibyo? Nubwo yaje ibyo yakoze ntago byari bihagije nk'ibyo twari tumukeremo twebwe nk'abafana, sibyo? Ikindi cya kabiri, nanjye ndunganira uriya mugabo Jean Fidèle niyegere abayobozi bayo Rayon Sports ndetse n'abakunzi bayo kugira ngo tubashe gufatanya kugira ngo tuyubake, kuko turayikunda cyane, ni ikipe iri ku mutima kandi ni ikipe y'Imana, sintinya kubivuga kuko ni ikipe yacu turayikunda kandi tuzayigwa inyuma. Mu bintu no byiza turi kumwe ni itera imbere. Mu bakinnyi Rayon Sports yaguze umukinnyi ukunda njye nkunda ikipe yanjye kuko yakoreye hano Nyanza, nta n'icyo nongera kuvuga kubera kagira Imana ko bigarutse kureba abafana bayo. Nanjye ubu ndagiye abafana ni bo bagiye kundi buri mupira ntacyo nari ni umukinnyi wa Rayon Sports ukunda atamapaka yuko kabisa yakoze umuti kugurura umukinnyi, urabona ko rwose nubwo Robert nyakunda kumubanza hanze, ariko basi twizere ko mu mikino izaza tuzamubona nawe yagiriwe icyizere cyo kubanza mu kibuga, kuko ni umukinnyi mwiza. Abandi bakinnyi ba sefu ni umukinnyi mwiza nyine. Imyaka 125 ubayeho, twebwe dufite ubuyobozi bwiza bw'akarere bubasha kuduha ama opportunity agiye atandukanye nko gukora mu bigo runaka se ibindi n'uburezi bwiza. Jewe ndumva ari icyo ngicyo, murakoze. Promotion: gura ikibanza cya miliyoni 2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombore ikindi, miliyoni 6 Nyamata mu mujyi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo. Bigereho na Marshall Real Estate.